Nasi na ujye muri telefone. Yego je nonje. Wari fuzo. Ya hari tunashaka dokufasha hano. Mhm. Kandi biri hotel. Tumeze gutashya. Nisa no bigira. Ari no bigira. Waje muri interview hano. Sibyo? Komeza mbi. Please mbabarira. Ni dukeye ntaga ari byinshi. Nese agenda umwarimu hano. Nakubwiye ngo. Ndabizi utari umwarimu. Nakubwiye. Yambabarira. Reka musobanure. Uretse musobanure. Biri hutirwa. Uretse musobanure. Akazi ka gatabo kagenewe. Nanjye akazi karangenewe. Ko mfite mu mutwe wowe urashaka kwigera aho bagiye gutangira interview. Sibyo ushaka? Kandi akazi basi minota narangije kugakora njyewe akazi narangije kugakora utu tuntu koko utu ariko je ndagusaba ako je nakubwiye ko nari umwana ni dukeya gusa ihangane ufashe babarire Cyabari ikibazo bahitanze boss. Nyine ni wese. Exame warazisoje? Ah, narazikoze. Ndizera neza icyo kuzanye hano ariko. Uretse yakaze. Uretse ahangaha se niyo handi waba warigeze gukora. Yesawa, urabusoho tujye hanze ibisubizo byawe turaza kubibamenyesha. Ya, ni wemere? Yego, ni njye wemere. Ndizera ko ibisabwa wabisoje egzame wazikoze. Ibisabwa nabyujuje. Emeli hari handi waba warigeze gukora hatari aha. Oya naho. Naho gusa nuko aya ariyo mahirwe yanjye yo kuba nakora. Murumva muri make nidufatanye uzabishobora. Nzabishobora cyane kuko ndashoboye rwose kandi mfite n'ubushobozi. Kuki ni iki cyaguteye kwifuza gufatanya natwe? Nuko ndashoboye kandi ndabikunze nizera ko nidufatanya tugashyira hamwe tuzabishobora. Urizera ko tuzakorana neza? Dufatanya tuzakora neza igeze neza bitera imbere. Sawa, uraba ugiye hanze ibisubizo byanyu muraza kubimenyera. Sawa, murakoze. Wewe, alo mana. Kumwatinze hose
Actually ikigaragara cyo interview zirarangiye zaba bakozi. So nibyo mwari murimo mwabisoje mwakwihangana gato mukaza tukabyiringa kuri bariya bakozi tukamenya abo dukonfinya ko babonye akazi. Sawa sawa. So nari nguhamagaye nagira ngo tubyirinde abakozi interview yarangiye, so nagira ngo tumenye ngo ababonye akazi naba actually interview zo bamaze kuzikora. Bamaze kuzikora dushingiye kuri interview yabara abasore. Iyo uri musore wabonye uri musore ameze gute ibijyanye n'akazi? So exam zagenze neza, uriya musore yatsinze umukobwa mu bigaragara ku manota exam. Gusa hari icyo nakundi uriya mukobwa, uriya musore nubwo yamutsinze mu manota ariko umukobwa aramusha discipline. Umusore yamutsinze mu manota exam ariko umukobwa ikigaragara cyo afite discipline iri hejuru cyane. So rero ndumva boss rwose wakoresha umuntu ufite discipline wenda ubumenyi bukazaho nyuma tukamuhugura, ariko uriya musore discipline ikigaragara cyo iri hasi. Discipline iri hasi, sinzi ko akazi yawe twashobokana biragoye. Umukobwa wamubonye ute? Okay, nk'uko nabikubwiye haruguru, umukobwa afite discipline ikigaragara cyo ari patient. Ndizera ntashidikanya ko n'ibindi yazajya twazagenda tumuhugura tugafashanya yabikora neza. Wabonye ariko na experience afite umuntu amwigishije yadufasha yabishobora, afite ubushake? Wabonye ari umuntu ufite ubushake mureye gusubiza ari uburyo umubona? Nkurikije ibibazo namubajije, ego nta experience ihagije afite, ego kuko nkurikije discipline interview yayikoranye ibibazo namubajije uko yansubije. So wabahamagara nta kibazo? Nabamenyesha ntayo. Uwa mbere niyinjire. Okay, Cedric, ikigaragara cyo rero uri umuhanga muri makete, urashoboye. Ndabizi rwose. Dukurikije ibisubizo dufite hano rero turabona ako muri make uri umuhanga tu. Barabizi ariko barabizi. Uri umuhanga, ufite ubumenyi, nubwo discipline yawe ikiri hasi ako ubumenyi bw'urabo ufite. So dushingiye ku bisubizo dufite hano rero, watubwiye ko uri umuhanga nk'uko wabyivugiye muri interview yawe, gusa turumva tutafatikanya muri business yacu. So ubwo wagenda ukazagerageza ahandi? Ndakeka ari icyo ariko ntago cyane, ntago byantungura kabisa, ntago byantungura. Niko business zishiritse ariko zimara. Nta kibazo, akazi keza. Akabiri nta kibazo. Okay, undi niyinjire. Meri rero ikigaragara cyo dushingiye ku exam mwakoze byagenze neza, ariko uracyari umunyantege nke mu manota bigaragara. Ufite amanota make, sinzi ikibazo cyaba cyabiguteye. Ntiwagakwiye no kuba waririza hano kubera ari kuko ufite amanota make kigaragara. Ako dukurikije uko witwaye, twifuje kuba twagupropoza tukaguha akazi, gusa ukazagira ibyo ugenda ukosora mu mikorere yawe. Shimwa mama cyane, Imana ibahe umugisha, ndabashimiye.
Man, urakoze. Ndabashimiye murakoze cyane cyane Imana iba umugisha itagabanyije. Kuko njye sinabona uko nabashima. Imana izabamera umugisha mwinshi cyane. Murakoze cyane pe. Meri watwemerera ukadusinyira kuko imyaka ibiri tugakorana ugafata nta kibazo. Imyaka ibiri. Urasinyira angahe ku izina ryawe aho ngaho kuririmba. Murakoze cyane. Aha ngaha. Hano. Mwakire. Uzatangira akazi. Itariki ebyiri z'ukwa gatanu. Bitabye kuri kuzunsekera. Ni byiza. Namenye n'akazi nakaba ntabwo nari nzi ko witashe Dirike. None kuko amenye bigufashije iki? Noneho se wasobanura cyane ibyo yagusobanurira. Nabonye akazi. Mbaye mukuru twubanze ibyo. Kumura turubanze kandi akubaha wowe turanze. Uranze. Halo? Kubahana. Ibyo. Kubahana. Ngasobanurira none. Cyaje ugira ubugusobanurira. Sinkozi se ibyo. Ntabwo muzi. Baravuga ngo umwihuta w'ikibango n'umenya ko imvura izagwa disi we. Kubahana. Nzi iwanyu. Mbura ndakubaha. Nzi iwanyu. Ntabwo twubahana. Ntabwo muzi. Aka rero nubwo nigize nabi kariya kazi nari nkakeneye. Nyirase kuri bose none ndahamubaza akazi. Ntakundi.